Nari nguhamagaye nyine ngo nkubwire urukundo usigaye nkukunda rwo Ntabwo muri iyi warukunda minsi. We none ubu se usigaye nkunda urwahera? Sha, ndagukunda. Ahubwo umva. N'ukuntu ukunda abakobwa tuziranye. Ubundi ni wowe mukobwa Imana yamaye, urumva nza ahubwo nari ngufite ka surprise. We, ibi ni ibiki? Uyu ni nde? Wowe uri nde? Urabona se ndi iki, mukobwa? Ubundi we nta n'ikintu ndi kuvugana nawe, ni we ndi kubaza. Uyu ni nde? Uyu ni nde se? Ntabwo ari we ndi kubaza, ntabwo ari we ndi kubaza. Uyu ni nde? Ni we ndi kubaza. Hoya, winkoraho. Uyu ni nde? Hagarara hano nyine tubivugane neza, ubundi Nyine umbwire. mbwira, uyu mukobwa ndi kureba hano ni Ahubwo nde? se wowe uri nde? Nyine Uvuze ngo? Wowe urumva, uri nde? Uyu mukobwa ni inshuti yanjye, urumva? Naho Uvuze ngo iki? Ngende. Uvuze ngo? Wowe uri chérie, nako Ko nta n'isoni ugira? Ejo bundi ntabwo wambeshye ko unkunda, ukambwira ngo tuzajyana mu cyaro, none utangiye kunteza ubu si uyu nguyu. Nyine. Ese ubwo nta soni ufite? Urifatanga ku gasayizi niko nakunze, nagize nkagusanga uhagararanye n'ishinze eshatu. Buri wese ninde kandi none? Ahubwo se mwe muri bande? Bite? Kuri kureba nka byambaye group, aba basita muri kumwe ni abahe? Egura amaso tubwire utureba, eguka, eguka, tubwire utureba, tubwire utureba, turi tayari kukumva. Ngaha tubwire, urifata ukabeshya abakobwa umwe, babiri, batatu, wowe nawe yarakubeshye. Uyu se waturutse? Ahubwo yari agiye ngo kumporopa ako narumva muri mu rukundo ye bite, murakundana n'amarinete adashinga gusa. Imbwa nk'izi ziba zaturutse. Ejo bundi warambwiye ngo ukunda udusayizi nk'utu, ngo ni wowe nkunda, ni wowe nshaka, ni wowe nza guporopoza, tuzakora ubukwe. Umva nkubwire. Uracyari musanze yaramporopoje hano mu Umva muhanda. nkubwire. Habuze Ntuzongere no kumpamagara. Mwa bakobwa mwe rero, reka mbabwire. Abakobwa ibiki? Ziba Tuvuga amazina yacu, uratuzi. N'ubundi rega muri babi. Muri beza. Ari kutwita Chérie abakobwa wanjye. aka kanya. Nyiwage ko nkubwire, undebe wibagirwe ko nigeze no kubashira, uri kunyumva? Erega nkakatira abajama bafite amafaranga beza, bananyitayeho, banankunda, benda kuzasara, nkakurikira injiji. Nyine njyewe ndacyari Uracyari mu biki? Uracyari Mureke mu nyine biki? mbabwire. Muri twese ukunda. Ese ubundi ubu Nyine mureke tugusase mbabwire. ntitwagusangana nk'impeta umunani ukatuguseke neza? Yarazigira. Dore ngiyi yari agiye ngo kumporopoza. Oya, ukunda Mwese nde? mureke mbabwire. Tukiba. Muceceke. Nyine ukunda. Muceceke mbabwire. Iki se? Muceceke mbabwire. Umwatije akava no muhanda haba. Wowe uri kuvuga kandi twagutumiye mu kiganiro kiri aha ngaha, twari tuguhamagara. Mwacecetse tugakubita umuntu aha ngaha. Gukubita umuntu None se- yabaye. Ariko Ariko umuntu yitumye. yitore. Hagarara hano nyine tuvugane. Ni igisambo yibye. Abeshya abakobwa bose ngo arabakunda. Uyu nguyu se? Soni. Muceceke mwese. Mureke. Mbabazi. Ko mukobwa Iki? Nawe uyu yakubeshya urukundo. Kandi twarajyanye no mu rugo. Nawe wakubeshya urukundo. Ngo njyewe noneho byihorere, twendaga no gukora ubu. Nawe wakubeshya urukundo. Niko wa mugabo, nimba uri umugabo, nimba uri umusore, simbizi. Ndaka. Iyo ufashe urubyiruko rungana gutya ukarukina rwose, ukaruha urukundo, ese ubona iki gihugu uri kucyubaka cyangwa uri kugisenya? Fata umwanzuro, ufate uhitemo umuntu umwe aba ari we mukomezanya, kandi nibyo byiza muzamwubatse igihugu. Naho kwirirwa mu bantu umwe, babiri, batatu, bane, batanu, wowe uratendeka, ufite ubushobozi bwo gutendeka, ufite amafaranga. Habura ejo mu gitondo twari kuzajya ngo ku murenge. Wowe n'uyu nguyu bijya mu murenge. Cyane. Mukora ubukwe n'uyu nguyu. Dore ngiyi impeta yaraje Musore, kumporopoza. musore, abandi 50 bari inyuma y'aba ngaba n'aba ngaba batatu, neza neza bari tazari neza neza. Nta soni ufite? Yesu we, urengo ngaho goperi wowe tazari, nta n'isoni ugira? Reba ukuntu asa we, nta n'isoni afite. Kuko Mureke nyine mbabwire. Murabona iyi vision tugezemo, murabyumva neza? Muceceke mwese mbanze mbabwire. Ntiwongere kudutesheshesha na uvuga utavuze ngo Tumwumve. Nyine mureke. Reka tubanze twumve amahombo yiwe ma. Avuga umwe umwe kandi. Muri Avuga umwe umwe. uru rugero tugezemo cyangwa se igihe tugezemo, sibyo? Ntabwo ari icyaha cyo kuvuga ngo uzakundana n'umukobwa umwe. Uba ugomba gukundana n'abakobwa nk'100. Muri abo ngabo 100 hakaba harimo byibuze wa wundi umwe wemera. Musore, ceceka, ubwo ni ubugoryi. Mu mutwe wawe Ni harimo ibintu ubucucu by'ibikoma. Nta n'inyungu byakumarira, nta n'inyungu rwose byakubyarira. Icyiza rero Ariko watuza tukakugira ndagukunda. inama. Nawe ndagukunda. Njyewe wambwiye ko Tuza wumve inama z'abakuru. Muceceke mwese, muceceke mwese. Avuga umuntu umwe umwe kugira ngo twumvikane. Mwese ubwo muvuze gutyo, murumva twabafata he? Nta Twabagira mwanzuro inama wafatwa. gute? Ahubwo mureke mbabwire. Azajya ahora ashima Imana. Agize amahirwe murahahinguka, mwari gusanga n'imisatsi kurambiwe itaye. Ntuzongera. Nta n'isoni. Umva rero, tubagira inama, dore turi bakuru, turabara. Akira, fatwa, fatwa, boroza, akira. Kwega, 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 ibi ni ibiki bakuru? Wambabariye bazi. Nkubabareke, ibyo ni Ntabwo ibiki? wabarira, reka. Ubwo se ko wabikoze ugakora uruziga wose ukaba Ubu wasanga hari n'abandi nk'igihumbi. Ubu umubyeyi ndi bujya kubwira Inyuma ko yanyu hari abandi ngo byakunda. senkane. Nako inyuma yanyu ni abandi. Mane, kuva mu Ese bundi uri bugoryi. kugira n'ubwenge, abandi senkane. Mutuze. Bose uri tazari ngonga urinde. Iyo myaka yawe ntago yatuma uhora umeze nk'umuntu ushaka kugenda. Udatuma yirukanka. bagenda. Cecekaho. Si twabikoze. Nawe nta Ntabwo kigenda wambuje cyawe. kwikundanira na Kalisa. Nyine uzokomeze unkunde. Nyine igihe nikigera tuzobana. Unifasha akavuga ngo inyuma nk'abandi senkane, uri bari tazari ngonga urinde abandi senkane. Ntiwumvaze ubu se igihugu cyakoze. Senkane n'abandi ubwo ngubwo. Mane, njye ntabwo ndi Mwumve kumva. rero, Tubareke twigendere, noneho murabyikemurira. Uramukunda. Mugere Tumubonera aha ngaha mugende. tumushwanyaguze. Tubareke twigendere, babyikemurira. Genda, genda yigire hano, genda yigire hano. Ntabwo yaducika. Tugufashe iki? Mwebwe N'ibyo afite byose nimugende. arabiduha. Mwebwe nimugende. N'ibyo afite byose arabiduha. Noneho reka tukubwire rero. Utibyuka. Kakubwire, sibyo? Ngenda akuramo aya Sibyo? marinete, zana hano. Ikiriho ni uko tugiye kukambura ibyo ufite byose. Iyo phone uyifate neza, iyo phone irahenze, iyo phone Iyi tugiye kujya kuyigurishamo make yenda. Nta bindi bintu afite. Wiyinyeganyeza cyane, utanayikubita Nta bindi hasi. bintu afite. Ahubwo turandabona Akaza sha. ahangaha tukabanza N'ibikarura tukagicara hasi. ahangaha. Hasi, gira vuba. Hasi sha, manuka hasi dusabe imbabazi. Aramanuka ariko uryishe. Nyine muceceke mbabwire mwese. Pfukama hasi dusabe imbabazi. Mwese, Wagize, gira vuba, gira vuba. Ngiye kubabwiza ukuri noneho mwese, ubundi tuve mu bintu by'amagambo. Tubwire uri hasi, njyewe ngiye kugira ikintu Sibyo? mbwira undi nkubona hasi. Mwese narababeshyaga.